Hari umusore wagiye mu rusengero, ni agatekerezo mbahaye, uragafata uko ushaka. Yagiye mu rusengero amara imyaka 3 ari umukristo. Muri iyo myaka 3 akora ubukwe. Amaze gukora ubukwe, bukimara kurangira, akigera mu rugo, kundi bagera mu rugo, yahise agenda azana liqueur, azana Turbo, azana inzoga z'amoko zose, azirambika muri salon. Arangije ahamagara umugore we bari bakoze ubukwe, baririmbanaga muri korari. Aba aramubwira ati: "Umva rero nkubwire," ati: "Buriya nakubeshye, umutwaro maranye imyaka 3 ndawutuye." Atuhe wo kwigira uwo ntari we. "Buriya ngewe nduyu ninywera icupa ry'amoko yose, ariko kuko numvaga ashaka umugore w'umukristo cyangwa se w'umurokore utemera inzoga, byatumye nihindura uriya wambonagamo kugira ngo nibonere umugore w'umurokore." Ariko wa nyawe nguyu n'amacupa. "Ariko wa nyawe dore nguyu." Umugore akimara kubyumva ahita atera reruya nyinshi. Umugabo: "Tufashijwe n'iki?" Umugore wanyumvaga agiye nko kurira cyane, ati: "Buriya ndafashijwe cyane." Ati: "Buriya nanjye nakubeshye." Ati: "Sinigeze mba umurokore n'umunsi wari mwebwe, numvaga ashaka umugabo w'umurokore, ariko nanone shimye Imana yuko nabonye umurokore, ubwo mbonye unywa ibintu nanywaga, tugiye kujya tubisangira hamwe dusangira inzoga. Buriya twembi turi abasinzi, turebe ngo uwungutse ninde, turebe ngo uwahombye ninde."